urubyiruko rw'iyo hirya no hino mu mashuri rwigize nabi, runywa ibiyobyabwenge rugasara, rwagera mu bangavu mu busambanyi rugaca agahigo. Umutipe paketi reka sinakubwira, umwangavu akabafasha ubwo akisanga yasamye, byamucanga akisama yasandaye. Tubwira ikintu kimwe ukundira ikiganiro Makuru kibana. Nuko harimo amakuru meza kandi abana baba bidagaduye. Nitwa Igihozo Raisa, niga muri P5, imyaka yanjye mfite imyaka 12, mfite impano yo kuvuga imivugo. Urakoze cyane Raisa, ufite imyaka 12 yego, ndetse ufite n'impano yo kuvuga imivugo. Impano yo kuvuga imivugo ayikuye he? Nuko byanjemo numva ndabikunze, nshaka kuvuga imivugo nyine. Byatangiye njya kuvuga mu bageni, mbona barabikunze, nanjye mbikomerezaho. Imivugo uvuga ni bwoko ki watubwira wenda? Ni imivugo isanzwe. Uzi kuvuga imivugo ingahe rero? Numwe. Ngaho uvuge. Umuvugo: dore Imana mu mpano, cyane mu magatebe mbanze nshakabogi, mbabwire inkuru nziza y'uburere bwiza ababyeyi bacu baduha utavangiye. Rubyiruko Rwanda rw'ejo, nitwe Rwanda rwiza rufite imbaraga, nimucyo duharanira icyatuma u Rwanda rwacu rutera imbere. Rubyiruko mwarezwe neza, mugatozwa gusenga no kwirinda, mwakwiga neza mugashimisha ababyeyi, iyi nyeri aho ubu ni iyacu. Nibutse rya joro babyeyi bacu, ubwo mwari mudutwite, mutanywa amazi n'igikoma ndetse n'ibiryo. Ishema ryacu ni mwebwe. Babyeyi mwatureze neza, kuba umwangavu biragoye. Nahoze ndeba hirya no hino ncugusa inganze yanjye, nshaka uko nabita ababyeyi beza, nsanga mwitwa Rukundo. Dore urubyiruko rw'iyo hirya no hino mu mashuri rwigize nabi, runywa ibiyobyabwenge rugasara, rwagera mu bangavu mu busambanyi rugaca agahigo. Umutipe paketi reka sinakubwira, umwangavu akabafasha ubwo akisanga yasamye, byamucanga akisama yasandaye. Nimuze dusenge cyane icyo cyago kituvemo. Nibyo reka mfata akabando k'iminsi ncumbagire mvamo, iminsi ni imitindira agatabwa. Murakoze. Yari umusizi usiga bagasigara basiganuza Igihozo Raisa. Papa wawe na mama wawe bagushyigikira gute muri impano yawe? Baranshyigikira neza kandi barabikunze nabo. Barabikunze cyane. Hanyuma ni hehe ujya kuvugira imivugo? No kwanga imivugo yawe ikenerwa hehe? Ni hehe uyikoresha? Haba mu bageni, mu bukwe nyine. Mu bukwe no ku ishuri ndayivuga hose. Natsinda ubarizwamo ubyitorezamo? Ntaryo. Hanyuma rero ndashaka kubaza ikindi kibazo kimwe. Ni iki wowe wumva ukeneye kugira ngo impano yawe ikomeze izamuke ndetse utere imbere mu byo kuvuga imivugo? Ndashaka abaterankunga bamfasha nkagera mu rwego rwo hejuru nyine, kuko nanjye nabo nkaba umuntu ukomeye, nanjye impano yanjye ikazamuka. Ninde muntu ufatiraho urugero mu kuvuga imivugo? Mu Rwanda wenda? Ntawe nzi. Yes, ugomba gushaka umuntu rero uri hejuru yawe uvuga imivugo neza, nawe ukazajya umufatiraho urugero, ukamwigiraho ibintu byinshi bitandukanye, sibyo? Hanyuma noneho ugiye kumbwira indi mpano wakuze ufite mbere yuko utangira kuvuga imivugo?
nta yindi mpano, kuvuga imivugo nibyo byanjemo gusa, ibyo byonyine. ibyo byonyine byakozemo. Noneho urashaka kuzaba inde? Urashaka kuzagera ku ruhe rwego rero? Ndashaka kuzagera ku rwego runini cyane ku buryo narenga ahangaha nyine ukomeze. Abandi bana bari kukureba bashobora kwibaza ngo mbese imivugo yagutunga, ikakwishyurira amashuri, ikagurira imodoka, ikagukorera ibintu byose? Yego. Gute? Basobanurire, ntakiri basobanurire. Bakitwararika kandi impano zabo bakazikoresha neza, bakitwara neza, n'ababyeyi babo babashyigikira kandi bakiga bagatsinda. Aha, urakoze cyane. Hanyuma muri uwo muvugo umaze kudusomera witwa gute? Dore Imana mu mpano. Dore impano mu mpano. Imana mu mpano. Dore Imana mu mpano. Tubwire rero nk'isomo riri muri uwo muvugo. Isomo icyo umuntu wawumvise yakuramo nk'isomo ni ukwitwara neza nyine, badatwara inda, batiyenza, badakubagana, kandi bitwara neza no ku mashuri yabo bakitwara neza. Yego. Ndashaka none ugira ikintu ubwira abana bose bagukurikiye bari kukureba mu kiganiro makuru kibana, ugira icyo babwira nk'umuntu uvuga imivugo, ubagira inama mbese? Nabagira inama y'uko bazajya bitwara neza, bakitwararika, bakubaha ababyeyi, bakiga neza kandi bagafashanya, abana bose bagafashanya. Ugiye gusuhuza abana b'inshuti zawe batatu? Ndasuhuza abasaza banjye bari mu rugo, ababyeyi banjye, na mwarimu wanjye. N'abana mwigana nka batatu? Nanjye ndimo? Nawe ndi mwana Feza, Umutesi Feza, ndamusuhuza. Nawe rero tubwira ikintu kimwe ukundira ikiganiro makuru kibana. Nuko harimo amakuru meza kandi abana baba bidagaduye. Ndashaka kukubaza niki wasaba nk'umuntu ushaka kugufasha, wenda ukora ibintu nk'ibyo ukora ariko noneho agashaka kugufasha ari hejuru yawe, wamusaba iki? Akansobanurira ibyo ntazi, akansobanurira nyine, akanyigisha. Aha, urakoze cyane. Ugiye gusezera abandi bana turi kumwe hano kuri makuru kibana mu kiganiro, hanyuma ubabwire igihe uzagarukira. Nzagaruka ryari se? Ntabwo nzi umunsi. Ntabwo uzi umunsi, ngaho basezere. Bye bye.